Umwami waryo numwe mukandirira musangiye haleluya musangiye Kristo mu moko atandukanye mu mahanga yose umwami wacu Yesu ni Kristo yewe kintu cyaza babwira umwami waryo Yesu Kristo wazarirengere ukwesi niwe mutwe w'itorero haleluya umoko yose Yesu niwe mutwe w'itorero mu byagori babwira umwami waryo Yesu Kristo wazarirengere ukwesi niwe mutwe w'itorero haleluya umoko yose Yesu niwe mutwe w'itorero mu byagori
Babwira umwami waryo Yesu Kristo wazarirengere ukwesi niwe mutwe w'itorero. Haleluya. Umoko yose Yesu niwe mutwe w'itorero. Senge mu izina rya Yesu Kristo. Mana turagushimye kutubeshejeho, mana turagushimye kugurukundo wadukunze. Turagushimye uko hatanze umwana wawe Yesu Kristo, umwana wawe kinige ngaze kudupfira ku musaraba igorogota kugira ngo natwe tubone ubugingo buhoraho. Izina ryo rahabwa icyubahiro. Uwiteka rero uri Imana ishoboye byose, tukweretse iyi si yacu, tukweretse imibiri iturushya, tukweretse ndetse n'ibyorezo hirya no hino, tweretse imbaraga z'umubi zose. Data kugira ngo ariweho urwanira abera, ariweho urwanira itorero, ariweho urwanira abahamagawe, kugira ngo data mwiza uzaza kwima ingoma itorero ryawe, tuzagusanganire tunezerewe kandi dutsinze iyi si. Dutsinze data mwiza Uwiteka ibituruhije, kuko ariweho wadutoranyije kandi kuko ariweho utuvanye magana menshi y'abanyabyaha kugira ngo tugukurikire, kuko nyuma y'ubuzima hazaba ubundi buzima buzima. Nk'itorero akaba aribwo duharanira, kugira ngo data mwiza izina ryawe rikomeze rihabwe icyubahiro, tuzabe mu bwami bwawe, ubwami butazahanguka. Aho bana n'umuntu wese udukurikiye hirya no hino, Uwiteka nyiringabo umugirire neza kandi uduhereze kugira ngo tuganirize, ntaba ari twebwe ahubwo umwuka wawe ari utuyobora. Bisinze nizeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Amen. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe. Turi ku cyumweru, umunsi wo gusingiza Imana. Kuri bamwe ni ku manywa, abandi ni ninjoro, abandi burakeye, ariko twe turashima Imana ko twiriweho neza, ndetse namwe mukaba mwiriweho neza. Nubwo turi mu bibazo by'icyorezo hirya no hino cyugarije isi cya coronavirus, ariko tuzi ko muri abantu bari muri lockdown, bari mu makarantine hirya no hino, natwe turimo. Ariko dukomeze dutegereze ubushake bw'Imana ndetse n'imbaraga z'Imana, uko Uwiteka ari ujye utuneshereza, azakomeza tuneshereze kandi afite uko azabigenza. Rero nifuje gufatanya uyu munsi, gufatanya namwe twigira hamwe ijambo ry'Imana dusanga muri Matayo igice cya 16. Turahera ku murongo wa 15 tugeze ku murongo wa 19. Matayo igice cya 16 duhere ku murongo wa 15 tugeze kuri 19. Aho turaba turi kwiga ikintu, itorero ni iki, itorero ni iki, ndetse turaryigaho cyane. Ndetse twabivugaho byinshi cyane, ariko turavugaho bikeya bishoboka, kubera ko dushobora kubivuga igihe kindi kire, ariko turavugaho bikeya. Ibindi Umwuka Wera akomeza agenda adusobanura buri muntu wese ku rugero rwe. Umwuka Wera aragenda adusobanura. Kadusome rero muri Matayo 16 twumve uko hatubwira. Umurongo wa 15 arababaza ati, ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde.
Simoni Petero aramusubiza ati uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Yesu aramubaza ati urahirwa Simoni wa Yona kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye ahubwo ni data wo mu ijuru. Nanjye ndakubwira nti uri Petero kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare kandi amarembo y'ikuzimu ntazashobora. Nzagura imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu isi n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru. Tube dusomye n'umurongo wa 20 maze yihanangiriza abigishwa ngo batagira uwo babibwira ko ari we Kristo. Haleluya. Ahangaha turasoma ahangaha muri Mateyo 16 duhereye ku murongo wa 15 hari ni Simoni wari ari gusubiza Yesu. Yesu yarabaje ati murabona ndinde? Ese abantu mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde? Abantu bamubazaga ati se urinde? Uri Eliya? Uri Yohana umubatiza? Uri inde? Yesu nawe arabasubiza ati ese mwe murabona ndinde? Simoni ara mwene Yona aramusubiza ati uri Kristo umwana w'Imana. Yesu nawe aramubwira ati ibyo ntago ari weho ubyihishuriye, ahubwo ukibiguhishuriye ni umwuka wera w'Imana, ni imbaraga zo mu ijuru za data wo mu ijuru niwe ubiguhishuriye. Kuko bose barashirikanyaga ati se uyu ni Kristo, ese uyu ninde? Ariko Simoni mwene Yona we arahishurirwa, aravuga ati Petero ariwe Simoni mwene Yona aravuga ati uri Kristo umwana w'Imana. Nanjye umurongo wa 18 uratubwira ngo nanjye ndakubwira nti uri Petero. Yesu amubwira ati nanjye ndakubwira ngo uri Petero, nzubaka itorero kuri urwo rutare kandi amarembo y'ikuzimu ntazarunyeganyeza. Ni ukuvuga ngo amaze guhishurirwa uwo ari we, Yesu yaramubwiye uti uri Petero kandi nzubaka amarembo yawe kuri urwo rutare, amarembo y'ikuzimu ntazarunyeganyeza. Ni ukuvuga ngo urutare ni Kristo, ariko Yesu azubaka itorero kuri Petero wahishuriwe ko Yesu ari umwana w'Imana. Ni ukuvuga ngo guhishurirwa ko Yesu ari umwana w'Imana abivuye kuri data wo mu ijuru ndetse bivuye ku mwuka wera, ni ukuvuga ngo byatumye Yesu avuga ati nzubaka itorero kuri wowe. Kubera ko iyo tumaze guhishurirwa Kristo, umuntu wabyawe iyo amaze guhishurirwa Kristo, ni ukuvuga ngo abahindutse icyaremwe gishya. Kubera ko Kristo gushurirwa Kristo niwe rumuri rw'isi rumurikira amahanga yose, ni ukuvuga ngo hari ibintu bihinduka muri we. Niyo mpamvu Yesu yavuze uti nzubaka itorero kuri wowe kandi amarembo y'ikuzimu ntazarunyeganyeza. Haleluya. Aha rero Yesu arakomeza avuga ngo nzaguha imfunguzo n'ubwami bwo mu ijuru kandi icyo uzahambira ku isi kizaba gihambiriwe ndetse n'icyo uzahambura kizaba gihamburwe, niko Yesu yabwiye Petero. Aha rero turabona Petero ahangaha yari amaze kwakira imbaraga zo guhishurirwa. Yagize guhishurirwa aravuga ati uri Kristo umwana w'Imana. Niyo mpamvu kuvuga ngo ni Kristo umwana w'Imana, Kristo ni rwo rutare ruzima. Noneho Kristo amaze kuba urutare ruzima, Yesu aravuga ati nawe noneho uri Petero, bisobanura uri ibuye, ariko Kristo ni urutare, ni rwo rutare ruzima. Niyo mpamvu uvuga ngo twake kuri ku rutare kwere kubaka ku musenyi. Urutare ni Kristo, Petero ni ibuye rizima. Niyo mpamvu guhishurirwa ko ari umwana w'Imana aho ngaho ari yavuze ngo nzubaka itorero kuri wowe ndetse amarembo y'ikuzimu ntabwo azarinyeganyeza. Ni ukuvuga ngo imibiri yacu twambaye, imibiri yacu ni insengero za Kristo. Iyo tumaze ni insengero, iyi mibiri ni housing, iyi mibiri twambaye ni umubiri twambaye. Mu mubiri mo hagati harimo umuntu, uwo muntu iyo umaze guhishurirwa ko Yesu Kristo ari umwami, Yesu Kristo
ariwe byose byaremewe Yesu Kristo kariwe muyobozi wa byose Yesu Kristo kariwe umwa ari umwana w'Imana Yesu Kristo ko yaje kuducungura umubiri wawe uwo muntu w'imbere utabora uwo muntu w'imbere utababa uwo muntu w'imbere wiki kibiri kiryamyeho uwo muntu w'imbere ni uyu maze guhishurirwa ko Yesu Kristo ari umucunguzi no kuvuga ngo uba wakiriye Yesu mwami n'umukiza uba ukijijwe no kuvuga ngo uba afite guhishurirwa kuzima ndetse Imana iguhereza imbaraga zo kugira ngo ukomeze ugendane n'ubwiza bw'Imana kubera ko hari ubundi buzima Yesu Kristo wahishuriwe Yesu Kristo ahindura byinshi mu buzima bwawe agahindura imico myinshi agahindura byinshi muri wowe haleluya katurebere hamwe rero itorero risobanura iki risobanura abahamagawe bakava mu mwijima nukuvuga ngo abahamagawe nukuvuga ngo twarahamagawe twabona ngo mu isezerano rya kera twabonamo umusaza Aburahamu yavuze ngo Aburahamu va mu gihugu cy'Abakarudaya ingwereka aho nzakujyana nukuvuga ngo icyo ni ikintu kitwa umuhamagaro yarahamagawe va muri icyo gihugu nkwereka aho nzakujyana haleluya aho ngaho ni uguhamagarwa nukuvuga ngo itore rivuga ngo abahamagawe bakava mu yandi mahanga mu mahanga aya mahanga atazi Imana aya mahanga atazi Kristo aya mahanga kigendera mu mwijima ugahamagarwa ukavamo muri aho ngabo ugatoranwa abatoranijwe muri ayo mahanga bakemera ko Yesu Kristo abera umwami n'umukiza muri bo niyo mpamvu imibiri twambaye ni insengero za Kristo ni ingoro za Kristo mu mubiri mo ndani harimo umuntu uwiteka yifuza kayoborwa kandi ko amurikirwa n'imbaraga z'ubumana Yesu niwe mucyo rero umurikira amahanga yose nukuvuga ngo abavuye mu mwijima bakemera kwakira Yesu umwami n'umukiza kandi tukavuga ngo Yesu niwe mucyo nukuvuga ngo mwiremwa Imana yavuze ati habeho umucyo ubaho iyo umucyo icyatsi kureba uyicatsi kumenya icyari cyo umucyo ni Yesu Kristo bavugaga hari ahantu kuko Yesu Kristo niwe mucyo umurikira amahanga yose akamurikirwa akava mu mwijima umumwijima ni inzira za sekibi umwijima ni inzira zidasobanutse ariko iyo umaze kwakira Yesu umwami n'umukiza ni ukuvuga ngo hari ahandi hantu hari undi muyobozi hari umucyo ugenderamo ukava mu mwijima ukamenya gutandukanya icyiza n'ikibi ubifashijwemo n'umwuka wera haleluya ubwo rero ahangaha twakomeza kubona mu kigereki itorero rivuga ecclesia ari byo bivuga abahamagawe twihangane ntabwo ni ecclesia wenda ko babyumva nuko iyo tuvuze ngo ecclesia twumva ko ari inyubako y'abakatolike ariko ntabwo ariko biri ahubwo ecclesia ni ikigereki gituruka mu ijambo abahamagawe ariyo bivuga church ariyo bivuga eglise ni ukuvuga ngo twahamagawe Imana yadutoranyije mu mahanga yose iraduhamagarira irampamagara iragutoranya kuva mu magana menshi y'abanyabyaha kugira ngo ubishuti ya Yesu Kristo ubwo rero niba warakiriye Yesu umwami n'umukiza kugira ngo akumurikire mu mirimo yawe yose nawe uri umumambre uri urugingo rw'itorero haleluya itorero rero tubona ko umutwe w'itorero shefu w'itorero ni Kristo nuko nubwo tubibona mu isezerano rishya ko twese turi urugingo rwa Kristo ukuvuga ngo uru rugingo rwa Kristo ushobora kuba uri urutoki nkaba ndi ikiganza undi akaba ari ukuboko undi akaba ari amaguru akaba ari iyo duteranije hamwe tugahuza ukwemera ni ukuvuga ngo uri urukingo n'urukingo n'undi n'urukingo n'undi n'urukingo hari impande kurimo hari impande indimo hari impande iri muri runaka iyo bihuriye hamwe ni ukuvuga ngo iryo ni itorero itorero noneho ushobora kuba uri hano hatandukanye mu bihugu bitandukanye ariko ukaba uri umumambere wa Kristo nanga umumambere wa Kristo iyo duhurije hamwe tugahuza impano za Yesu Kristo tukazihuriza hamwe ndetse tugahuza ibyo bintu hari ikintu ushobora gukora ushobora guhanura ushobora kwigisha ushobora kubwiriza ushobora gukora ibikorwa cy'urukundo ushobora gukora ikintu cyose cyamamaza ubwami bw'Imana kugira ngo Kristo ariwe mutwe w'itorero ariwe mugenga ariwe direkiteri ariwe muyobozi w'itorero kugira ngo twese
agirute yamamare ndetse ubwami bw'Imana bushyirwe hejuru ndetse bwamamare ku isi yose. Ni ukuvuga ngo abantu kugira ngo abantu bakizwe, abantu bave mu mwijima, isi yacu ihinduke, ahubwo abantu bave mu mwijima haboneke benshi bemera Yesu Kristo umwami n'umukiza. Haleluya. Ubwo rero iyo umaze kumurikirwa n'umucyo wa Kristo ko Yesu ari umwami n'umukiza wawe, nguvuga ngo kumuhereza ubugingo bwawe, ukemera ukabatizwa mu mazi menshi, ukabatizwa mu batizo Yesu yabatijwe. Yesu yabatijwe mu mazi menshi arabatizwa, ni ukuvuga ngo bisobanura ngo njye mpfu, njyewe nemeye kuba umwami, nemeye ko Yesu Kristo ambere umwami n'umukiza. Ni ukuvuga ngo wawemeye gupfa kuri kamere, gupfa nka Adamu wa mbere wakoze icyaha umwe na Eva muri Edeni, akirukanwa mu ngobyi ya Edeni. Ni ukuvuga ngo umwana w'umuntu yari amaze kuba ikivume, yari amaze kuba guca isezerano hagati ye n'Imana, ariko Imana yatwerereje Yesu Kristo kugira ngo atubere incungu, aducungure, ariho tuvuga ngo abacunguwe, atube aduheze agakiza, adukize icyaha cy'inkomoko. Iyo rero ubatijwe bivuga ngo njye mfuye kuri kamere yanjye nk'umwana w'umuntu, nzukanye na Kristo. Ni ukuvuga ngo icyo ni ikimenyetso cyerekana mfuye muri kamere y'ugiye mu mazi menshi, ni ikimenyetso cyo kwerekana ko uvutse bwa kabiri. Ntabwo biba bihagije rero, ugomba kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Harimo benshi bajya kubatizwa bakabona amazina bakitwa ba Jean, ba Yohana, ba Luka, ba Matayo n'abandi n'andi mazina atandukanye ya Gikristo, ariko ibyo ntabwo bihagije. Iyo umaze kubatizwa n'ikimenyetso ko Yesu nawe tubona ko yabatijwe na Yohana, Yesu yabatijwe na Yohana, Yesu Yohana yabatijwe, Yohana yabatije Yesu. Ibyo turabibona mu mazi menshi kugira ngo asohoze isezerano, kubera ko Yesu ibyo yakoze byose yaduherezaga urugero kugira ngo natwe tumugendereho. Haleluya. Ni ukuvuga rero iyo umaze kubatizwa ntago bihagije, umaze kuvuka nkuko umubyeyi abyara umwana, umwana akarangiza kuvuka akamuhereza icyo kurya kugira ngo umwana akure abeho. Ni ukuvuga ngo ubukeneye gusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana turabona muri Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere, uvuga ngo jambo yahozeho, kandi jambo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Ni ukuvuga jambo bavuga ni ijambo ry'Imana ritubonamo ko ari urumuri rumurikira amahanga yose, kandi mu ijambo tuba tuganira. Ijambo ntibyahumetswe n'Imana bigira umumaro wo kugira ute wo kwemeza umuntu ndetse no kumukomeza ndetse no kumuhindura. Ni ukuvuga iryo jambo ry'Imana riri mu mutima wawe, umwuka wera agakorera muri wowe, ndetse Yesu Kristo akakubera jambo w'ukuri kubera kuri kuyoborwa n'umwuka wera w'Imana. Ntibikubere inyuguti gusa, ahubwo ugasoma ijambo ry'Imana ariryo Bibiliya, ndetse ugashyiramo niki no kwemera ngo Yesu umwuka wera akuyobore. Kuko usomye Bibiliya gusa ariko utemere umwuka wera nkakuyobore, ntabwo wabyumva. Ariko mu gihe wemereye umwuka wera nkakubere umuyobozi, aguhereza ubusobanuro aribwo tuvuga ngo rema, ndetse na logos. Logos ni ijambo, urasoma ukabyumva, ariko ukajya kwimvisha kumva ijambo ry'Imana, ukumva hari ukuntu mu mutima wawe hari ukuntu ubusobanuro burukuzamo buturuka umwuka wera, umwuka wera akwenda agenda gusobanurira ijambo ry'Imana. Nibyo twavugaga rero kubatizwa ntago bihagije. Iyo umaze kubatizwa ukeneye kwiga ijambo ry'Imana, ugasoma Bibiliya, ugatunga Bibiliya nk'umukristo. Abakristo bose bafite Bibiliya imwe mu ndimi zitandukanye, ariko Bibiliya ni imwe ivuga bimwe, ndetse Bibiliya niyo ntwaro, intwaro ngo icyaye iboneye ni ijambo ry'Imana, niyo turwanisha. Turabona ko Yesu ari kujya kuba kugeragezwa na Shatani, yaramubwiye ngo simbuka ndaguhereza ibiraho. Yesu aramubwiye ngo handitswe ngo ntukage, ibyo urabyumva. Yagendaga abwira ute, amukubitisha inkoti cyaye ariryo jambo ry'Imana. Haleluya. Nizere ko rero kuramya Imana ni byiza, guhimbaza Imana ni byiza, ariko umukristo akomezwa n'ijambo. Ntabwo uyu mukristo akomezwa no kubyina gusa no kuririmba gusa, ni byiza nabyo, ariko ijambo niryo rituma umukristo akura ataba igikuri mu by'Imana, ahubwo agasobanukirwa akamenya ndetse akakomera.
kubera ko iryo jambo nkuko umuntu yagiye kuburana mu rukiko rukuru cyangwa se rutoya agira inkingi murengera agashaka umuvoka akamushekera amatege akambwira ati dukurikije inkingo ya runaka dukurikije iyi inkingo ni inkingo turemera ko uyu muntu yarenganye cyasukume natwe dusengera mu ijambo tukuvuga ati dukurikije ijambo rivuga gutya na gutya nange ndadeklara uburenganzira bwanjye nange ndemera ko ndi cyarimwe gishanda nange ndadeklara uburenganzira bwanjye kuri muri ki mu butwari bw'ijuru ijuru rikagira ute rikadutabara biturutse mu ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana ni ubuhanuzi butavangirwa kandi na gato ntabwo ruvangirwa kandi niho ubwenge bwose buturuka mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Nifuje rero kugira ngo turebe ese itorero mbere ryari ririho itorero ryari ririho na mbere yaho itorero ryabayeho na isi itararemwa itorero ryari riri mu mugambi w'Imana. Ntabwo itorero turibona mu isezerano rishya igihe intumwa zari ziri mu cyumba cyo hejuru zuzura umwuka wera aho ngaho niho dutangira kubona uko itorero ryatangiye intumwa zuzura umwuka wera zari ziri mu cyumba cyo hejuru abantu batangira kuvuga intimi nshya abantu buzura umwuka wera itorero ryatangira aho ngaho ku mugaragaro mu isezerano rishya. Ariko mu isezerano rya kera tubona ko itorero nubwo ari ugwishurwa ko Yesu Kristo akubera umwami n'umukiza ni ukuvuga ngo mu isezerano rya kera tubona ishusho y'itorero kuko byari umugambi w'Imana. Haleluya. Nubwo mu isezerano rya kera twabona urugero rw'inguge ya Noa yabajije inguge arahamagara abantu baranga barananirana ariko Noa n'umuryango we binjira mu nguge abandi bararimbuka inguge abari bari mu nguge bararokoka ndetse n'inyamaswa nk'uko Uwiteka yamutegetse. Ni ukuvuga ngo aho ngaho tubona ishusho ry'itorero rya Eglise aho ngaho rya Church aho ngaho muri iyo shusho ya Noa. Tubone urundi rugero rwo kureba ukuntu batambaga ibitambo kuri batambaga ibitambo ni ukuvuga ngo kubatambaga ibitambo mu ihema ry'ibonaniro naho tubonamo ishusho y'urusengero y'itorero kwari wabyara umugambi w'Imana. Ahandi twahabonera urundi rugero twabona kuri ku ihema rya Dawidi ndetse tubone n'umusaza wavuze ngo sezera umugaragu wawe mu mahoro kuko yari amaze gusaza amaze kubona Yesu Kristo. Ibyo byose ni ibintu tubona ko byari umugambi w'Imana itorero ryari umugambi w'Imana. Kadusome rero mu Befeso Abefeso dusome Abefeso igice cya mbere dusome Abefeso igice cya mbere duhere ku murongo wa kane. Abefeso igice cya mbere umurongo wa kane twumva uko bavuga turebe ukuntu itorero na mbere yaho byari umugambi w'Imana. Kadusome mu izina rya Yesu. Hari umubiri umwe n'umwuka umwe nk'uko mwahamagariwe ikiringiro kimwe cyo guhamagarwa kwanyu. Hari umwami umwe no kwizera kumwe. Hariho Imana imwe ya Data wa twese udusumba twese kandi uturimo twese. Ariko umuntu wese muri twe yahawe ubuntu nk'uko urugero rw'impano ya Kristo ruri. Nicyo gituma ivuga iti amaze kuzamuka mu ijuru ajyana iminyago myinshi aha abantu impano. Ariko ijambo ngo yazamutse mu ijuru risobanurwa rite? Ntirizagaragaza yuko yabanje kumanuka ikuzimu. Uwamanutse niwe wazamutse ajya hejuru y'amajuru yose kugira ngo asohoze byose. Nuko aha bamwe kuba intumwa ze, abandi kuba abahanuzi, n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza, n'abandi kuba abungeri n'abigisha. Ahangaha turasoma ahangaha mu Befeso igice cya mbere munyihanganire. Aha naho turaza kureba icyo havuga ko munyihanganire ashatse ko tureba twari dufite umutwe wo kuvuga ngo ese itorero ryari umugambi w'Imana na mbere yaho isi itararemwa. Niho twashatse kubona ni muri Efeso munyihanganire kiriya gice cya kane nacyo turagisoma ariko aho ngaho dushaka gusoma ni muri Efeso igice cya mbere
ahubwo umurongo wa kane ariho dutangirira twumve nkuko yadutoranije muri we isi itararema aha nshatse gusobanura ko itorero ryari ririho n'isi itararema byari umugambi w'Imana bwari umugambi w'Imana itorero yari umugambi w'Imana isi itararema nkuko yadutoranije muri we isi itararemwa kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero bushime ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri ubwo yadutoranije ubwo yadushagirijeho kuba abera kuba tubera bukatubera ubwenge bwose no kumenya itumenyesheje ubwiru bw'ibyo ishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo ari byo yagambiriye kera kugira ngo ibihe n'ibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri Kristo ari biri mu ijuru cyangwa biri mu isi kubw'uwo natwe twarazwe umurage tubitoranijwe kera nk'uko Imana yabigambiriye ikora byose nk'uko ibishaka mu mutima wayo haleluya tugende ku murongo wa 9 n'uwa 11 ariko tutongera dusubire neza turi kureba impamvu itorero byari umugambi w'Imana na mbere sitararemwa itumenyesheje ubwiru bw'ibyishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo ari byo yagambiriye kera kugira ngo ibihe n'ibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri Kristo ari biri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi kubw'ubwo natwe twarazwe umurage tubitoranijwe kera nk'uko Imana yabigambiriye ikora byose nk'uko ibishaka mu mutima wayo Imana ikora byose nk'uko ishaka mu mutima wayo haleluya Yesu tugirire neza aha rero tubona ko itorero ryari mu mugambi w'Imana n'isi itararemwa turabona mu Efeso cy'icyambere utangire ku murongo wa 4 ugeze ku murongo wa 11 urabona ko byari umugambi w'Imana kugira ngo Imana ishyireho itorero ntabwo ari ibintu byahubukiyeho ahubwo byari umugambi w'Imana nta kintu Imana ikora idafite impamvu byari umugambi w'Imana mwene data Imana kugira ngo itoranye itorero ndetse biri mu mugambi wayo rero katurebe kuko itorero ubumwe bw'itorero ubumwe bw'itorero tuburebera kuki nidusoma mu Efeso igice cya kane nk'uko twari tuyisomye hariya imbere hano mu itorero uburyo ari umugambi w'Imana ni igice cya mbere hano mu bumwe bw'itorero tugiye kubirana igice cya kane cyo nari nsomye igice cya kane ducunguza uburyo mwete murahasoma mwitonze turasangamo ukuntu ubumwe bw'itorero itorero ni rimwe nk'uko twabiririmbye ngo bumoko yose ataramwe umwami waryo numwe riramusangiye numwe umwami waryo numwe kuvuga ngo itorero ryose ni umubiri umwe mwene data niho ritandukaniye n'idini amadini ni menshi ku isi amadini ni menshi ni nga mu organization ni na amazina ariko buri dini okay sinavuga ko ari buri dini ahubwo muri ayo madini harimo abageni ba Kristo harimo abahamagawe ba Kristo niyo mpamvu ushobora kuba muterana ku rusengero muri abantu igihumbi cyangwa muri abantu 500 ariko ugasanga abahamagawe by'ukuri ni abantu 100 abahamagawe by'ukuri ni abantu 10 tubirebe mu byanditswe byera mu kurimbura kwiniwe yavuze ati se nimbona abantu 50 zaharimbura ati sinzaba nkibarimbuye nubona musa abantu 10 aramanuka ageza kuri 3 ariko barabura ni ukuvuga ngo mu gihe cya Nowa abantu bari benshi bari ibyigenge ariko niwo n'umuryango aribo barokoka kandi abantu bari benshi cyane ni ukuvuga ngo ibyo byose nibiduhereza ishusho y'ibizaza ibizaza mu gihe natwe dutegereje kiri imbere yacu ubwo umwami wacu Yesu Kristo azabaje kwima ingoma urumva rero itorero rifite itorero ni rimwe ku isi amadini aratandukanye hariho Restoration hariho Zion Temple hariho ADEPR hariho Baptiste hariho Faith Church Dore ry'ukwizera hariho amadini katolika harimo n'andi madini yandi none atandukanye yandi atandukanye simvuze ko buri madini yose harimo umugeni harimo n'atarimo umugeni
bitewe nuko harimo za Buddha nayo ni amadini ni ama religion, harimo aba Hindu, harimo aba animisme, harimo aba Islam, harimo ni ibintu byose bitandukanye, byose byitwa amadini. Ariko itorero nk'umubiri wa Kristo n'abemera Kristo umwami n'umukiza kabayobora, ndetse bakemera umwuka wera, bakemera ndetse ko data wa twese ari we ushoboye byose. Muri ibyo byose kari we watwigaragarije mu mwana wayo, akatwigaragariza mu mbaraga z'umwuka wera, kwa bivuze ngo simbasize ng'impfubyi, ubwo mbasigiye umwuka wera kuzabana na namwe, ari we uzabafasha muri byose. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo yagiye mu ijuru akimara gupfa ku musaraba i Golgota, akazuka akafungura ibituro by'abera, abera twari turi ntabwo dufite agaciro. Ni ukuvuga ngo Yesu, ya Yesu umwana w'Imana Yesu yaje muri iyi si ari umugambi w'Imana, kugira ngo Yesu Imana imwegurire byose kandi byose bibeshweho nawe. Ni ukuvuga ngo abantu bose bayishuriwe ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana wabeshejweho byose, kandi byose bikabeshwaho nawe, uko yagiye ikuzimu agakandagira Satani akazamura imfunguzo z'abera, abera bakazamuka tukabohorwa. Ni ukuvuga ngo abemera ko Yesu Kristo ari we fure yo mu byaremwe byose, ari we ufite byose n'imfunguzo, akaba ari we waducunguje amaraso y'igiciro, abemera umuzuko wa Kristo, abemera imbaraga z'umusaraba. Abo ngabo bafite ikimenyetso ngo ni cy'amaraso yamenye ku musaraba, kandi ngo bafite ubayobora, ndetse umuntu umuyobozi wacu ni umwuka wera. Kuko Yesu Kristo ari kujya mu ijuru yaravuze ngo simbasize nk'impfubyi, mbasigiye umwuka wera, ari we uzabana namwe akabigisha ndetse akabayobora. Haleluya! Ntabwo Yesu yadusize nk'impfubyi, yadusigiye umwuka wera, ari we utubwira ngo wakoze nabi ihane, wakoze nabi saba Imana imbabazi, wakoze nabi genda gutya mwana wanjye, kuko warahamagawe. Ni ukuvanga amarangamutima yawe ntabwo agendera kuri kamere zawe, amarangamutima yawe ntabwo agendera mu muryango uvukamo, amarangamutima yawe ntabwo agendera mu byo uri gucamo, amarangamutima yawe agendera mu kumvira umwuka wera. Kuko umwuka wera ni umuyobozi, umwuka wera ni umujyanama, ni umujyanama twahawe muri iyi nzira ijya mu ijuru. Haleluya! Niwe mujyanama dufite. Niyo mpamvu uri umugeni wa Kristo, nanjye ndi umugeni wa Kristo, itorero turi umugeni wa Kristo, umukwe ndetse umufiance wacu ni Yesu Kristo, azatumurikira Imana Data. Oh haleluya! Azatumurikira Imana Data igihe azaba itorero ritsinze rinesheje isi. Ni ukuvuga ngo ndaharanira, ndagusabira kugira ngo nawe uzabe mu mubare w'abazanesha iyi si. Dusanganiye Imana Data Yesu Kristo turangaje imbere, kuko ari twebwe yakoye adukoresheje amaraso ye, amaraso y'igiciro yamenye ku musaraba. Oh haleluya! Oh ibendera ry'ubutsinzi ku bakristo n'umusaraba. Oh ndabifurije kugira ngo mugire ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu Kristo mu izina rya Yesu. Haleluya! Reka nze turebe rero itorero ni rimwe, kubera ni gute ubumwe bw'itorero tububona. Kuvuga ngo amadini aratandukanye hirya no hino, ariko harimo itorero rya Kristo. Tubibona gute rero? Tujye mu Befeso 4 nk'uko twe twabisomye, duhere ku murongo wa 4 tugeze no ku wa 6 twumve uko havuga. Ni ukuvuga ngo hariho itorero Abefeso 4 umurongo wa 4 igice cya 4 utangira ku murongo wa 4 kugeza ku wa 6. Hariho umwami umwe, itorero rifite umwami umwe ari we Yesu Kristo. Haleluya! Harimo kwizera kumwe, twizera ku ibintu bimwe, kwizera kwa Aburahamu, kwizera kumwe. Dufite umubatizo umwe, umubatizo w'amazi menshi, kubatizwa mu mazi menshi. Hariho Imana imwe, twemera Imana imwe, Imana imwe ariyo Data wa twese wo mu ijuru. Hariho ariyo Data wa twese usumba twese, hariho uri hagati yacu twese kandi uturimo twese, ndetse ibyo ngibyo byose tureba ko
ibyo ngibyo twemera n'umubatizo umwe twemera n'umwuka wera ko umwuka n'umwe mu itorero rya Kristo ni ukuvuga ngo ibyo bintu ndetse akaza n'ikintu kitwa urukundo rwa Gikristo akaribwo urufunika byose ni ukuvuga ngo mu rukundo rwa Gikristo nabyo ni ikintu kimenyetso cyerekana itorero rimwe abantu duhuje umubatizo abantu duhuje ukwemera ukwizera abantu duhuje umwuka wera ukemera umwuka wera n'umwe twemera kimana imana yacu ariyo data twese dusumba twese twiringiye ndetse twizera tukemera n'ibyiringiro yuko Yesu Kristo ari we mukiza wacu ndetse tukagendera mu rukundo ibyo ni ibintu bihuza itorero ushobora kuba uri muri Afrika ushobora kuba uri mu Rwanda ushobora kuba uri muri Tanzania ushobora kuba uri mu Burundi ariko ukaba uvuga ngo ese ngewe ni twebwe oya ibyo ngibyo ntago ariko biri ahubwo ahantu hose ushobora kuba ari ahantu hatandukanye itorero ni rimwe mu moko yose ataramwe ushobora kurimo ahantu henshi hatandukanye ariko ufite ikimenyetso cyo umukristo uri umunyetore wahamagawe na Kristo nukuvanga ibyo bintu byo bikuranga umubatizo numwe niyo mpamvu uzajya mu Buhinde uzajya mu Bushinwa uzajya mu Bayapani bavuga ururimi rwa rutandukanye ko bavuga ngo haleluya iyo ni imvugo ya Gikristo bose bakagura ngo amen kuko twese twizera kimwe ko haleluya ivuga ngo uwiteka imana yacu ihimbazwe isingizwe ishimwe twese tukavuga ngo amen ngo bihore bityo haleluya ariko ntabwo uzajya mu kabari ngo uvuge ngo haleluya abantu bakwikirize ntabwo ibyo ngibyo bishoboka ntabwo uzajya muri Hindu ntabwo uzajya muri Animisme ntabwo uzajya muri mu ba Islam ngo uvuge ngo haleluya ngo ntabwo bazabyumva ibyo ari byo ariko mu ba Kristo iyo uvuze haleluya ni imvugo twese twisangamo akavuga ngo uyu ni mwene wacu haleluya akavuga ngo uyu ni mwene wacu ngese ashimwe mu basungu no mu birabura mu bakire no mu bakene iyo uvuze haleluya twumva ko dufite ukwizera kumwe umubatizo umwe umwuka wera haleluya ngo dutwatakisha ngo aba data ukumva twese tuguwe neza ngo bana banje nimukomere ngo ndi hamwe namwe ngo nta muntu numwe wabashobora haleluya kuko twizeye imbaraga z'umuzuko imbaraga za Yesu Kristo imbaraga zihindura imbaraga zisenya ibihome imbaraga ziturwanira iyo duhuye n'ibibazo bitandukanye imbaraga ziduhumuriza zikavuga ngo umwana wanjye ihangane imbaraga zitwemera ko hari umuzuko haleluya imbaraga zitwemeza ko hari ubundi buzima nyuma y'ubu buzima turimo hari ubundi buzima haleluya Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro kandi rero hari ibintu hari intambwe zigaragaza abahamagawe ndetse abatoranijwe turasanga mu Baroma aho dusozereza nawe ndakwifuza kugira ngo izo ntambwe wigenzure umutima wawe ndetse ukomere ushikame katugiye mu Baroma igice cya 8 tufate umurongo wa 29 kuko abo yamenye kera yarabatoranije kera ushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abimfura muri bene se benshi abo yatoranije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabashindishirize n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza haleluya umurongo 32 ngo mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu izabura ite kumuduhana n'ibindi byose ninde uzarega intore z'Imana ni Imana kandi ari izitsindishiriza aha ngo ninde uzaziciraho iteka ni Kristo Yesu kandi ari we wazipfiriye ndetse akaba yarazutse ari buryo bw'Imana idusabira ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo mbese ni amakuba mbese ni ibyago cyangwa ni ukurenganwa cyangwa ni inzara cyangwa ni ukwambara ubusa cyangwa ni ukuba mu kaga cyangwa ni inkota nk'uko byanditswe ngo turicwa umunsi ukira bakuduhora kwanije n'intama zibagwa haleluya haleluya Imana itugirire neza nshuti yanjye nkubwira ngo nta cyagutandukanya n'urukundo rwa Kristo nta cyadukatandukanye n'urukundo rwa Kristo kuko ufite ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo ufite ikimenyetso cy'abatoranijwe ndetse ngabo yahamagaye yarabatoranije n'abo yatoranije yabambitse ubwiza Yesu atugirire neza haleluya ambara ubwiza bwa Kristo ambara imbaraga z'Imana ambara ubutsinzi bwa Kristo ndetse n'abo yatsindishije ngo yabahambitse ubwiza uwiteka kwambika ubwiza haleluya Uwiteka agwambika ubwiza. Uri mwiza mu maso y'Imana. Imana yakuremwe mu ishusho yayo. Uwiteka aragukunda.
Yesu yaravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe ngo muze mu nsange ndabaruhura. Yesu ni karuhura. Yesu ni karuhura. Yesu ni karuhura. Yesu ni karuhura. Abantu bose mu bibazo, mu rukundo, mu byago, mu makuba, mu byorezo. Ese ngo ninzara nta cyadutandukanye n'urukundo rwa Kristo. Usa turageragezwa kugira ngo tubone ubukristo bwawe uragerageragezwa. Tukarese ubukristo bw'umuntu burafatika uzanyura mu bigeragezo. Kugira ngo iyo ugikizwa Imana ikuramiza amata kagwereza ibitangaza byinshi kakwereka ariko nyuma ugenda unyura mu misozi mu mataha ariko ngaho hose uwiteka agenda ariko kubera umukiza ugenda ubona ingabo z'Imana zigenda zikurwanirira. Turebe umukiranutsi Yobu yaragerageshwe cyane ariko nyuma abantu bose bamuvaho baramureka ariko nyuma yaho aravuga ngo nubwo nzapfa nyiringiye kuko yarafite kwizera yari yizeye Imana. Yarafite uko kwizera wa yari yizeye Imana. Ese wizeye Imana gute muri ibi bibazo tugura nabyo, bibazo by'ibyorezo, bibazo by'urukundo rwakonje, bibazo by'inzangano, ibibazo by'abantu benshi aba bumva ko itorera ari idini? Ese urukwizera Imana yawe gute? Ese urukwizera, ese urugufata Imana nk'Imana? Kundisha Imana n'ubwenge bwawe n'umutima wawe, wore kwibangikanya n'ibigirwamana, wore kwibangikanya n'ibintu ukubona bitandukanye. Reka guhungabanywa n'ibikuremereye, reka guhungabanywa n'imiyaga yariyo yose. Izere Imana, gira kwizera, ko kwizera kwawe niko Imana izareberaho. Ngo kwizera niko kwatumye. Oh haleluya. Kwizera niko kwatumye, niko kutumenyesha ngo kwibizaba ndetse n'ibyo tutabona bizaba. Twizere Kristo. Haleluya. Kristo bwazaza aje kufata abamwizeye, aje gufata itorero rye, aje gufata abageni be uzaburimo. Kristo niwe umutwe w'itorero. Kristo niwe ugabira abantu, niwe umutwe w'itorero, niwe wangaje abantu mu itorero ry'Imana. Ese ntabwo kudoka muri mukubera ko Chef de Corali yakubwiye nabi? Sinabwo kudoka muri mukubera ko Pasteur wawe yakubwiye nabi, yagucyashe? Pasteur afite uburenganzira bwo kugucyaha kuko ari umushumba wawe, kandi ugomba kumwubaha ndetse ukamugandukira ndetse ukamwubahe abasore, abajene, urubyiruko, mwubahe aba bayobora kuko ubuyobozi bwose butuka ku Uwiteka. Haleluya. Ese ntabwo uri kugandukira inzego zitandukanye mu itorero ryawe Imana yaguhamagariyemo? Ibyo ngibyo ugomba kubirebaho kubera ko ibyo byose Yesu yashyize impano mu itorero ndetse agabira buri muntu wese uko ashaka. Uvuga ngo twese turi urugingo. Ushobora kuba uri umuhanuzi, ukaba uri umuririmbyi, ukaba uri umwigisha, ukaba uri umuhanuzi, ukaba uri umwarimu, ukaba uri umuvugabutumwa, ariko ibyo byose ngo bibereshe kumbwira ngo itorero ry'Imana abantu bakizwe, abantu barushaho gukizwa, abantu bahembuke. Reka kwiyamamaza, reka kwishyira hejuru, kora ibintu byose uciye bugufi kugira ngo wamamaze ingoma y'Imana, wamamaze umucunguzi wacu, wamamaze ubwami bw'Imana kugira ngo abo mu isi bave mu mwijima bagize mu mucyo wa Kristo. Haleluya. Mwene data rero, nagusaba ngo niba utari wakira Yesu umwami n'umukiza wawe, uyu ni umwanya wo kwakira Yesu umwami n'umukiza akakumurikira. Kuko usanga muri iyi minsi abantu bavuga ati itorero ndetse n'amadini yabaye menshi, gusenga no kudasenga ntago ntacyo bimaze. Ariko ndakubwira ngo ibyo byose ni amagambo y'umubi, ni amagambo y'abadayimoni. Ndakubwira ngo amadini ni yose, ariko itorero ni rimwe n'irya Kristo, ndetse muri ayo madini harimo abageni ba Kristo. Kubemeye Yesu Kristo umwami n'umukiza akabayobora, abo bose bafite ikimenyetso cy'amaraso, amaraso ya Yesu Kristo yamenye ku musaraba i Golgota. Kuko ayo maraso ndetse uko kwizera k'umuzuko k'umusaraba, imbaraga z'umusaraba, ndetse niyo ntsinzi yabera, aho niho dukura ibyiringiro, ndetse indwara zigakira, abadayimoni bagahunga. Oh haleluya. Imana ikaduhereza imigisha ituruka muri Yesu Kristo, ituruka mu kwizera kwa Aburahamu, kubera ko tufite kwizera kumwe. Oh haleluya. Imana ikadutsindishiriza. Oh ngo turasukubukira ngo ntacyo cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Niba utari wakira Yesu umwami n'umukiza, ndakwinginga kugira ngo akakanya, ndetse ukimara kumva ubu butumwa,
nakwinginga ndakwinginga ndakwinginga ngo cabugufi wemerere ubuzima bwawe uyoborwe n'umwami wacu Yesu Kristo, wemere uyoborwe n'umwami wacu Yesu Kristo. Amategeko ya Yesu ntabwo akomeye, ntabwo akomeye, ndetse kuyakurikiza biroroshye kandi ni byiza. Kubatizwa bushyashya ukavuka bwa kabiri, warangiza ukavuga n'ijambo ry'Imana, ndetse ukagira n'imbuto za Gikristo, kandi ibyo byose uko ugenda ujya mu muhamagaro w'Imana, Imana igenda ikuneshereza ndetse ikagufasha ndetse ikakuba hafi. Kubera ko nyuma y'ubuzima turimo hazaba ubundi buzima buzima, ubwo nibwo duharanira. Ubuzima bwo kuri isi buzarangira, ushobora kuba ufite imyaka ijana, ushobora kuba ufite 120, nta uzarenza aho ngaho ugapfa. Ariko noneho ibyo ngibyo, imirimo yawe wakoze, Imana izakufubaza uko wakoresheje umubiri yaguhaye, uko wakoresheje igihe yaguhaye, uko wakoresheje impano yaguhaye. Wowe uvuga ngo nta mpano ufite, impano si ugutitira gusa, impano si ugukiza indwara gusa, impano hari impano nyinshi. Hari impano yo gufasha abandi. Mu gufasha abandi dusangamo urukundo, dusangamo gutabara, dusangamo guhumuriza abandi. Harimo impano zo kwigisha ubutumwa bwiza, hari impano zo guhanura, hari impano zo kwamamaza ubwami bw'Imana. Ufite nawe impano Imana yagushyizemo, ugomba gukoresha neza kugira ngo igihe nikigera bizakubera imirimo izaguherekeza ubwo uzaba utabarutse. Ubuzima buri bwo kuri iyi si bufite iherezo, ariko ubuzima nkwifurije ni ubuzima ubundi buzima, buzima buhoraho iteka ryose. Niba utari wakira Yesu umwami n'umukiza, ndakwifuriza ngo umwakire nonaha, ndetse akubere umwami n'umukiza, wemere akuyobore mu itorero rikwegereye, wakwegera umuyobozi wawe ukamuhereza, ukamusaba inama, ndetse akagufasha. Yesu atugirire neza rero, kandi Yesu adufashe, ndetse tube abakristo bazima, twerekwa abanyedini ahubwo tube abakristo bazima, ndetse mu murimo wa Kristo. Buri muntu wese ufite italanto Imana yaguhaye, impano Imana yaguhaye, inkabiri Imana yaguhaye, ikoresha mu muhamagaro aho Imana yaguhamagariye, kugira ngo wamamaze ubwami bw'Imana, kandi izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Kadusenge. Mana ishoboye byose, tugwaye icyubahiro, kandi tugushimiye kubwo utuganirije. Iri jambo umuntu wese uryumva ndetse n'uburigiraho rimuhindure, kuko niwe uhindura Mana. Kuko twebwe ntabwo cyo twashobora, nkube nakubereye mikoro ariko ubusobanuzi bwawe, kandi riweho ufata imitima y'abantu bawe ubahereza guhinduka. Uko njye umwana w'umuntu ntacyo nakwishoborera. Urakoze ko ubanye natwe, urakoze ko ariweho uhindura, kandi urakoze ko ariweho ukomeje kutubeshaho. Ubwami bwawe ukomeze ubwogere hose, kandi ukomeze udufashe. Bisenze twizeye abashye ukomeze ubaruhure, abafite ibigeragezo ubahe ubabere igisubizo, ababuze uko babigenza data ubagirire neza, ndetse tumenye ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima twifuza kuba kwemeye bose. Uwiteka Mana ishoboye byose, ubwami bwawe buze, icyubahiro cyawe kiganze. Ibyo nsenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen, amen. Wifurije amahoro y'Imana, wifurije ubusabane bw'Imana, wifurije gukomeza kurwana intambara nziza yo kwizera, intambara nziza yo kuba umukristo muzima, intambara nziza yo kunesha ibikugerageza, kandi amahoro y'Imana abane nawe, umwuka wera akomeza kwigishe. Bisenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mugire amahoro y'Imana, ndetse mukomeze mwubahiriza amabwiriza y'icyorezo, kuko nabyo ni ngombwa, kuko biradufasha ndetse bigafasha no kwirinda. Kandi Imana yo mu ijuru ikomeze ibane namwe mwese, kandi Uwiteka akomeze abahereze amarongo n'imigisha bituruka kuri yo. Amen. Yesu ni Kristo, yewe kintu cyaza was
wazarirengere abera baryo bahora babwira umwami waryo Yesu Kristo wazarirengere ukwesi niwe mutwe witorero haleluya umoko yose Yesu niwe mutwe witorero Byagori ritera ritari urwa no gutega mamoro mubihe bizaza sabona ibyiza byo